Joel on the hit. Nongere mbabwire ngo muri uku kwa mbere. Amafaranga y'igikamba. I want problems always. Sinzi umuntu umaze mu ntoki nyakurya nyine nasiga afunye. Bimeze bite? Ndabona Intoki zawe zirahanga. Bigomba kubona ndi umusaza, ndashaje. Umusaza uri kugweshanya kugwa ku iriba. Nari ndi kugenda nembera muri aka gace nyine, ndeba ko umudugudu wanjye umeze neza. Namwe barandahira muri iyi minsi. Numvaga bamuga ku gafone ngo murasambana kurusha isaha. Ya, nta n'agaciro na neza, rusize amafaranga yonyine. Naho kuba uzi umuntu yiba. Aho njye ntabwo njya niba. Barakaraze imisatsi twabwo tukabwira ngo Ntabwo ukaraga ubu ngubu ubundi. Wayobwa n'ubumare. Ya, sigaho, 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 ntugakore muri uwo musatsi. Uruborogero Ubundi nkawe. Ubu se koko nkawe ninde uguha akazi koko ungana gutya? Akazi barakama, ngenda nyine bya bindi by'ubusitani mba nihaye. Wenda kugera ku manywa. Urebye iki? Imboro mirenda kugera. Iyi ngiyi imana ni iya koga. Atari kera. Kera. Ubwo se nari wenda ngo ni nk'isaha imwe. None ko numva radiyo ivuga. Kereka nkagutije isaha imwe yonyine. Ahemwe. Ntabwo ukahita ukagarura. Ufite amayinitera? Ujya kugaheheteraho. Yari ufite amayinite, reka numve nimba uhari. Dore ikindi cyaje wenda ntakigatije cyashaje kigaheheteraho. Aha we. Urasanze ibikorwa Yewe. byawe.